Guhura na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni inzozi zitagira uko zisa. Izi nzozi nziza zitagira uko zisa mu mwaka wa 2023 hari ibyamamare byo mu Rwanda no muri Afurika byazikabije. Muri iki kiganiro tugiye kuri abahanzi batandukanye babashije gukora mu biganza bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu mwaka wa 2023. Umuhanzi wa mbere wahuye na Perezida Paul Kagame ni umuhanzi Christophe. Umuhanzi Christophe Muneza mu ijoro ryo ku cyumweru tariki ya 2/2023 yahuye na Perezida Paul Kagame ubwo yakiraga abantu bo mu ngeri zinyuranye mu rwego rwo kwizisabukuru y'imyaka 29 yo kwibohora. Icyo gihe Christophe yafashe ifoto ari kumwe na Perezida Paul Kagame, hanyuma n'abantu barabikunda cyane. Ubwo Christophe yamaraga gufata ifoto ikajya ahagaragara, Bruce Melody yaje gutangaza ko nubwo atigeze agira ayo mahirwe yo guhura na Perezida Paul Kagame ariko yizeye ko umunsi umwe bazahura kuko Perezida akunda abakozi. Kaya niko byagenze tariki ya 19/2023 inzozi za Bruce Melody zabaye impamo. Bruce Melody yahuye na Perezida Paul Kagame mu biro by'iserukiramuco rya African Giant aho Perezida Paul Kagame yabyitabiraga. Bruce Melody ahura na Perezida Paul Kagame bafashe ifoto, hanyuma Bruce Melody yishimira kuba yahuye n'umukuru w'igihugu. Umuhanzi wa gatatu wahuye na Paul Kagame ni Bwiza Emerance. Bwiza Emerance yahuye na Perezida Paul Kagame nyuma yo kuririmba mu birori bya Tres Award. Nyuma yo guhura na Perezida, Emerance yagize ati "Guhura na Perezida Kagame byari inzozi kandi ndabyishimiye cyane. Si intangarugero kuri njye gusa, ahubwo ni intangarugero ku rubyiruko rwose rw'Abanyarwanda n'Abanyafurika." Umuhanzi wa kane wahuye na Perezida Paul Kagame ni Israel Mbonyi. Umuramyi Israel Mbonyi yahuye na Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame mu birori byabereye muri Kigali Convention Center ku wa gatandatu wa 30/2023 ubwo umukuru w'igihugu yifurizaga Abanyarwanda mu ngeri zitandukanye n'inshuti z'u Rwanda umwaka mushya wa 2024. Israel Mbonyi yishimiye cyane guhura na Perezida Paul Kagame ndetse ayishura ko aza ku isonga mu bakunda cyane. Umuhanzi wa gatanu wahuye na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ni Sherrie Silver. Umunyarwandakazi Sherrie Silver umaze kubaka ibigwi mu kubyina ku rwego mpuzamahanga yahuye na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame ari kumwe n'abana b'abakobwa b'impanga yatangiye gufasha mwaka 2019 nyuma yaho bavutse nyina akitaba Imana ari kubabyara. Uyu mubyinnyi yafashe ifoto hamwe na Perezida Paul Kagame ndetse n'abana babicaye imbere. Iyi foto yafashwe tariki ya 13/2023 hari nyuma ya Giant of Africa Festival yamaze icyumweru iri kubera mu Rwanda. Umuhanzi wa gatandatu wahuye na Perezida Paul Kagame ni Kivumbi King. Kivumbi King w'imyaka 25 yishimiye guhura na Perezida Paul Kagame aho yagize ati "Mbega icyubahiro, inzozi zibaye impamo, yego ubwo ninjye na Perezida wanjye." Iyi foto yafashwe mu bahanzi batandukanye batumiwe bagahura na Perezida Paul Kagame mu birori bya Tres Award. Umuhanzi wa kendwa wahuye na Perezida Paul Kagame ni Ish Kevin. Semana Kevin ufite imyaka 23 ni umwe mu bagize amahirwe yo gusoza umwaka bari mu mubare w'abakoze mu biganza bya Perezida Paul Kagame. Ibi bintu byaramunyuze cyane, navuga ko amukunda aho yagize ati "Inshuti y'urubyiruko turagukunda cyane nyakubahwa Perezida." Umuhanzi wa munane wahuye na Perezida Paul Kagame ni Angèle Mutoni. Angèle Mutoni mu bahataniye ibihembo bya RFI Prix Découverte yagaragaje ko yishimiye kuba umwe mu bagize amahirwe yo guhura na Perezida Paul Kagame. Yagize ati "Umwaka washize nabashije gutaramira imbere y'umufasha w'umukuru w'igihugu, none mpuye nawe bya nyabyo." Uyu Angèle Mutoni ni umwe mu bahanzi bakiriwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame muri Village Urugwiro nyuma ya Tres Africa Award. Umuhanzi wa ndahuye na Perezida Paul Kagame ni Element. Element yahuye na Perezida muri Youth Connect ubwo yahabwaga umwanya akagira ijambo ageza ku bari bitabiriye Youth Connect icyo gihe. Umuhanzi wa cumi muri kuri uru rutonde ni umuhanzi The Ben. Umuhanzi The Ben n'umufasha we Pamela bagaragaye mu ifoto bafatanye na Madamu umukuru w'igihugu Madamu Jeannette Kagame bari kumwe byabaye ku wa 30/2023. Umuhanzi wa 11 wahuye na Perezida Paul Kagame ni Diamond Platinum.
Uyu muhanzi w'imyaka 34 yahuye na Perezida Paul Kagame ubwo yitabiraga Giant of Africa yabaye kwa 13 Kanama 2023. Nyuma yo kuva ku rubyiniro hagiye amafoto hanze ari kumwe na Perezida Kagame akunze kugaragaza mu bihe bitandukanye kwanyurwa n'imiyoborere ye. Urugera kiva ku rubyiniro rwa Giant of Africa yumvikana agira ati "Yuje mu Rwanda uhita uhakunda kubera amahoro, umujyi usukuye ndetse n'ibintu byose biri ku murongo. Nyakuba Perezida nterwa ishema nawe mu byukuri turagukunda kandi cyane." Diamond ahura na Perezida Paul Kagame yari yishimye cyane na video yafashwe imugaragaza ko yari yishimiye guhura na Perezida w'u Rwanda. Umuhanzi wa 12 uhuye na Perezida Paul Kagame ni David. Uyu mugabo w'imyaka 31 umaze kubaka amateka akomeye ku isi yose. Mu mwaka 2023 yahuye na Perezida Paul Kagame bahurira muri Village Urugwiro, akaba yaraheruka guhura na Perezida Paul Kagame mu mwaka 2014 ubwo yagenderaga u Rwanda akanakora igitaramo Perezida Kagame n'umuryango we bagiye kwakira uyu muhanzi ku kibuga cy'indege. David ni ibintu byamukoze ku mutima kuko mu kiganiro kimwe yatanze yagaragaje ko yishimye bikomeye. Yagize ati "Ni ibintu biba bidasanzwe kugera mu gihugu no kubona ikaze rya Perezida." Yakomeje agira ati "Ndibuka ngera mu Rwanda byari byiza cyane. Perezida yaje kunyakira ku kibuga cy'indege, ibyo bituma numva meze neza cyane kandi nkishimira ibyo niyemeje." Kwa 18/2023 amateka ya Davido yongeye kwiyandika. Perezida Kagame ahura nawe bwa kabiri na Davido bagiranye ibiganiro byihariye nubwo hatigeze hatangazwa ibyo baganiriye. Umuhanzi wa 12 wahuye na Perezida Paul Kagame ni Rema. Rema wo muri Nigeria ufite imyaka 23 yamamaye cyane kubera indirimbo ye Calm Down yakoranye na Selena Gomez, nimwe mu bitabiriye irushanwa rya Tres Africa Award. Ari mu bakiriwe na Perezida Kagame nyuma y'ibi birori byabaye kwa 22 Ukwakira 2023. Rema yishimiye cyane guhura na Perezida Paul Kagame akaba yaragize ati "Mvugishije ukuri, uyu niwe perezida wa mbere mpuye nawe mu buzima bwanjye." Ashimangira iyi ngingo yagize ati "Nta nubwo ndahura na perezida wanjye, ibi binyere ku buryo yita ku bintu. Si perezida gusa, ni umubyeyi wita ku baturage, wita ku bahanzi." Umuhanzi wa 14 wahuye na Perezida Paul Kagame ni Nomcebozi Kode. Nomcebozi Kode umubyeyi w'imyaka 38 wamamaye mu ndirimbo ya Master Cage Jerusalem ari mu bagize amahirwe yo guhura na Perezida Paul Kagame anafatanya n'abahanzi bagenzi be kumwifuriza umunsi mwiza w'amavuko yizihiza kwa 23 Ukwakira buri mwaka. Umuhanzi wa 16 wagize amahirwe guhura na Perezida Paul Kagame ni Rutisher. Rutisher wo muri Haiti w'imyaka 35 ari mu bahanzi basoje umwaka bahuye imbona nkubone na Perezida Paul Kagame. Uyu mukobwa akaba atazanibagirana mu mateka ya Tres Africa Award bitewe n'uburyo yasusurukije ku rubyiniro abitabiriye ibi birori. Hari n'ibindi byamamare byahuye na Perezida Paul Kagame birimo Robert Bori, ni umunyafurika y'epfo wamamaye cyane mu kubyina, harimo n'abandi batandukanye nk'umunyamideli Maria Borges wo muri Angola ndetse n'abandi batandukanye. Ni ibi byamamare bitandukanye byagize amahirwe guhura na Perezida Paul Kagame mu mwaka 2023, perezida mwiza ubereye u Rwanda.